TV. Nayot TV. Umeze neza se? Hari iminsi myinshi hano. Shira nari wumva. Urabeshya. Ngaho urumeze. Dore rero mu muhanda se ubu ngubu urabona hari umuntu uri kugenda. Reba aba bantu bose. Ashoye bebe n'ubu nashoni cyangwa mbamagaze kweli. Reba dore batiri kumamagaza. Usigaye uvuga imvugo nazo wajya uvuga ibinyarwanda. Ntabwo uba uri gushona. Mani jya uvuga ikinyarwanda ko ubizi ko natize ko Wade mutuza tuza wowe. Nimba narapopotse inana wowe ugomba kunkurikira kabisa ukazajya ukurikirana icyo ngusabye cyose. Warakoromotse. Wapi napopotse inana gufata. Ntabwo dore nari turi nzi ko kumpamagara. nkundana n'umuntu Agasheni. wakoromotse mana yanjye warakoromotse. Nta niko mbona wahindutse byagenze bite? None se uri kuvuga ibyo Uretse ntabwo turya ndi agaseri kubyumva. turya agaseri ngaho shyira agaseri shyiraho neza shyiraho neza. Ariko baby nawe ukatureba n'abo bantu bose ahehe hose. Why, Nawe haba why? hari na kamera. Kubera icyo uri kwanga kunkorera ibyo nshaka waranyanze bimenye. Oya, ntabwo ndikwanze. Nta niho yabinkoreye kabisa nta mutima mubi utema amadolari hano ndakugura. Ah baby ntabwo uzi ko mvuye Dubai nzanye amadolari. Ntukangura. Nari mbizi ko bari hano nta handi Ah, baba mami. bari dore ni aba bari ariko si mana yanjye. Mami ni igihugu cyawe ntufata se. Ariko mwana wa nzageze ryari? Tundeba neza kabisa muri Nzageze ryari koko kukugira inama koko na n'ubu wanze kunywa? Oya narumvise mama rero ubu narakora. Nimba warumvise se ibyo ni ibiki mbonye waruzanye? No mami ni drip mami ntabwo uri Kuko nzajya gushaka. mva gusenga nze mbona ntazi ngaho ese niwe nuwahe? Uvuye church se? Kabisa kabisa mami igihe kabisa tuganire. Mwana wajya umbabara uruhande. Why? Ese uyu mubyeyi uri kumuha ibyo bintu arabizi? Kandi mbona nawe ari genge. Genge se ni Mbese muvuye mama. Umva mwana wanjye ndagukunda. Kabisa nanjye Uyu muntu mwicaranye ntabwo ari umunyeshuri mwigana. Oya uwo ni umu wife wanjye. Ngo ni umuwife wanjye mwana wanjye ibintu nsanira bye bijya bincanga. Mbese mbere ntabwo ushaka umwuzukuru. Uyu mwana yewe umwuzukuru. Yes. Ubu se ufite imyaka ingana? Mbere ndashaje kabisa ko n'ubu uri no gufata icyangwa mbamagaze. Oya nta mwana usaza kuri nyina. Urashaje? Oya ntabwo nshaje ariko nyine niyo None time uri kumbwira ngo urashaje uva nkugire inama. Nimba wumva ukuze wegera mama wawe ngiye kukugira inama nk'umwana. Aba bakobwa bo hanze aha, ihangane ubaretse byibuze imyaka 3 imyaka 3 numara gukura. Meri izo renge ntabwo Ca nazumva. bugufi se ukajya uvugiramo nka mama wawe. Dore mba nzanye n'umushyitsi. Murangura. Reba ibintu uba utumye abashyitsi babona abantu dusengana ubu si ubu ntabwo uri kuneza abantu. Aho tekereza hasi none usigaye unywa ibiki? Ntacyo Meri murangura ariko murangura. None ni naryo ubuzima muri iki gihe cyanjye nzakujya. Basi reka ngusabe akantu kawe. Yes. Babara ejo tuzajya ne gusenga. Aho ndagukatiye. Hoya. N'abandi ribirisi iri mu Meri njyewe nyoboke church. Uremeye Never. kuri bande. Oya ntabwo ndibande kabisa. Ntabwo nayoboka church. Wanze kumva inama ya mama wawe. Oya ntabwo nakaga kumva inama ariko nyine ibintu byo kuzana kujya church ubishyize pembeni sibyo se? Nyine bivuze ngo uransubiza. No ntabwo nagusuzugura bisubize. I love you. Koko umwana umwe mfite Urananiye. urananiye. Kubera icyo utareka ngo ndye ubuzima Meri uzi urabona reba reba Ubuzima se urarya ubuzima usigare. Ntabwo byoroshye yewe nta mwana ufite. Rebera nawe. Wewe bajya baca umugani mu kinyarwanda burya ngo igiti kigororwa kikiri gito. Meri reba uyu. Yarenze ihaniro. Meri utangiye kunsuzuguza aba wife bagenzi bawe. Warenze ihaniro. Ariko mana. Nyumvire no kadage ni ukuri kwimana ariko Meri ubundi urafata. Ariko reka nkubaze umubyeyi uyu. Oya Meri nawe atangiye kumperezaho kabisa izo renge ntabwo nazo. Babarira. Never. Basi ujye ubibwira njyewe. Nose ubwo nutubaha mama wawe uzubaha rubanda rwo hanze. Uje kumanura. Ngomba kuguhana ukaza. Mungu wangu urebe uyu we. Meri reka nkubwire sibyo se? Reka dukurikirane uko sibyo wowe fata nzira zawe nanjye ndekane ni baby. Ndebera Si ndebera. ufata se we kungora ubuzima. Ese mukobwa ubu koko winjiye muri ubu mu by'ukuri. Ariko nayo ngiye gusura umusore wawe. Kandi wikigora wikigora. Wimvugiramo. Please babara sibyo. Wimvugiramo. Babara sibyo. Wubaha wimvugiramo. Why kubera icyo uri kunderangiriza umugore? Wimvugiramo se jya wubaha mama wawe. Uyu muhungu nguyu. Ni umwana w'imyaka 12. Mu by'ukuri urumva mushaka kugera ku urukundo rwanyu. Ariko ni chéri wanjye kandi ndamukunda, nawe arankunda. Ni chéri wawe? Ni chéri wanjye. Wow. Ubu utangiye kugira chéri ufite imyaka yo gukundana? Cyane rwose. Ubwo uzi nyashi afite, mami? Cyore. Afite kwete zijejera. Ngo nge? Nyashi zimeze nk'ibitunguru kabisa. Uzi iyo ndi komanga kwarire, mami? Nyashi ni iki? Nyashi nyine ni za bure ziba ziri inyuma nyine, gusa ufata, ndavuga amabuno mami, ntabwo ushobora. Kandi mwereka, ariko mwereka. Utangiye no kumbuza gukora ku idemu ryanjye, mami. What? Ibyo ni ibiki? Mami, nawe utangiye kwinjira kabisa. Mwana, uranze urananiye koko. No, ntabwo kukurengera, ahubwo niwe uri kubwigiza life kabisa. Uzi inama nakugira? Reka ibintu tubifatire amasengesho. Aha, ako kantu. Reka nkubwire, uzahinduka byanze bikunze. Zahindukane. Uzahinduka, uzakorera Imana ku rwego nawe ubwawe uzireba. Mama, korana n'amajini ngo nzahinduka. Imana Zamera amahembe. Data ishoboye byose, wowe izaguhindura, uzahinduka. Warahinyumvirira. Uzakorera Ideni. Imana ku buryo utakumva. Ureberera icecuru we. Ahubwo mera, mva nkubwire, si byose nanakurabure tu, sibyo? Nkubunurize n'ubundi nta myaka 100. Babarira n'iri ricecuru ryawe mumure mwafashe rege mwagiye. Nayo TV. Nayoti TV.